Dukomeje guhikaze ubana natwe ku Kwizera Yesu TV ndacyari Clement bajyambahe turagukunda kandi turakwishimira ibihe byose ugenda utwereka ko turi kumwe subscribe yawe turayemera sharing ukuduha commentaire turabyakira kuko commentaire zanyu ziradufasha cyane mu kuva mu bwiza tujya mu bundi cyane cyane no kuvugurura ibyo tugenda tubagezaho nibyo tubategurira mashimire rero mwese uko mungana hirya no hino wa muri kumwe natwe mu cyese zitandukanye tubahaye ikaze kandi turabakunda cyane Kwizera Yesu TV ni televiziyo yaje kugira ngo wisanzuriremo utange ibitekerezo kandi rwose umwanya bari wawe umuntu atakugundi hanze haribazwa ibintu bitandukanye cyane bijyanye n'amatorero ndetse n'ama ministeri ivuga butumwa amatorero ivuga butumwa n'ama ministeri ivuga butumwa ukumva uti itorero rirahari ngo ariko havutsemo n'ama ministeri ivuga butumwa bamwe kibaza se gusa kugumuka umuntu arimwe mu itoro ni rimwe havukiyemo ministeri ivuga butumwa ni ikindi gikundi ese uku nivuga butumwa rimeze rite rigiye gucharenjinga cyangwa se rizanyize impinduka rishaka kuvuga ibiki ugasanga abantu bari byibazaho cyane nanone twabagaruriye pastor hano pastor Musafiri aho utangira kugira kutwibwira kuba bavukurikira bwo bwa mbere ariko agiye kubigaruka turebe ese bizanwa niki abwo ari amacako biri mu ivuga butumwa ese umwuka wabyo nubuhe pastor turakwakiriye cyane ne mu Kwizera Yesu TV nanone tugwaye ikaze murakoze cyane imana imwe umugisha amakuru yawe turashimye imana ubushize baravuza ati rwose bajye mahe mese hari ukuntu bivuze nishimiye kongera kukubona amen amen turaho n'umuryango uraho nizere ko namwe ariko muri amahoro naka turi amahoro amen madamu waracyari inzobe na ubungubu aracyari mwiza ariko umuntu ashobora kuba inzoba ariko akaba mubi ahubwo ibyumvaza ngo se ni Sara cyari mwiza aracyari mwiza pastor kandi mbona kugeza Yesu agarutse azaba akiri mwiza nkingiye ko namusengeye namubonye nasenze nubwo nawe yasenze ariko naye namubonye nasenze ubu rero ibintu byacuna imana yabikoze urakoze cyane uri pastor uri apostle kuba dukuriye muri akanya n'ubushari babitubwiye ariko badukuriye muri akanya ongera wivuke murakoze nitwa pastor Musafiri n'umugabo wubatse mfite umugore n'abana babiri wa gatatu nawe n'uwanjye ndera nawe n'umwana wanjye muri make yongeye kwivuga nivuga ko ndi umugabo ufite umugore n'abana batatu imana iduha umuntu mugisha ngo uri pasiteri hehe uhehe ngabanye ube ministeri bita yuke ministry bushize nagerageje kwisobanuraho nekereza kubu wenda bazaza bagakurikirana ikiganiro twagize ku ibintu bijyanye na iriminati mu mwe mwari mwambashije baza kubibona byose urakoze cyane yenda bazakurikira iki kiganiro cyatwakubazaga ibijyanye na Illuminate n'umwuka w'abantu bagiye ugaragara bagaragaragamo na Illuminate umwuka wa Illuminate urakoze cyane mu Kwizera Yesu TV turakwishimiye abantu bari bazi ibintu byinshi nkuko nabaze kubivuga hari amatorero hakaba n'ama ministeri ivuga butumwa iyo itorero rihari hakavukiramo ministeri ivuga butumwa kuri wowe ubyumvute itorero rirahari hanyuma avukemo ministeri ivuga butumwa ahantu hombi habamo ikibazo cyo kumva ibintu nabi ministeri kuba yavukira mu itorero ntabwo ari ikibazo kubera ko buriya itorero riba rimwe hagakoreramo ministeri nyinshi zitandukanye ibyo bamwe wenda bakunda kwita ngo ni ama departement ariko bujya ni ama ministeri urugero ministeri y'uburirimbyi ministeri yivuga butumwa kuko abonaga abantu bose bari muri iryo torero bari abavuga butumwa ministeri wenda yaba yo gufasha yakumva wenda kumva itorero rimwe runaka ryanagije gusobanukirwa principe ya Yesu bagira bavuga ati iki ni ikigega cyo gufasha abantu benshi tujya kubwiriza badutumiye kumva bashyizeho ngo ngiri ni ituro ry'abakene urumva iyo ni ministeri yo gufasha abakene iri mu itorero hanyuma n'ibindi rero kumva ngo ministeri yavukiye mu itorero habamo ikibazo cyo kumva nabi ubundi ministeri ni kamwe mu gapariti k'itorero urugero buriya itorero rigira amadoktrine yaryo rigira ibintu bibiyobora hanyuma niba ivuga butumwa rivutse n'urugero tuvuge niba ministeri ivuga butumwa rivutse icya mbere nuko itorero rigomba kuyiha umugisha ikindi ndagira ngo tumanze tutandukanye ivuga butumwa rikorwa ubwa mbere arivuga butumwa rikorerwa mu imbere mu rusengero
byo kwigisha bizera kuko ntabwo uzambwira ko niba uri mu rusengero utahava wenda ariho wigisha umbwire ko icyo gihe urimo gushaka intama ziza kuri Yesu oya ahubwo uburimo kuza abantu Imana yaguhaye babizera kugira ngo barusheho gukura mu buryo bw'ubumana hanyuma rero hashobora kuvukamo ministeri ivuga ngo twebwe intama tuzaza kuzishaka nabwo tuzategereza iziza nono ya ministeri birasaba ngo ya torero rihumugisha ya ministeri haguruke igende ijye gushaka izo ntama izibwirize hanyuma nimara kuzibwiriza kuko urabona nga Paulo yagiraga ministry yivuga butumwa ntabwo ariko yagiraga itorero buri wahubwo yagiraga ministry yivuga butumwa akaza ahantu runaka ya ministry ikasiga ikintu kinini abantu bakizwa abantu bihana abantu bahindukira hanyuma agasiga abashumba basigara bayoboye izo ntama we ntabwo ari pasteri usigara muri izo ntama ahubwo we misiyo ye cyangwa se ministry yiwe ni ukujya gushaka inama no kuzihindurira kuba abigishwa b'ukuri ba Kristo kandi erega ntabwo abantu bose b'abanyetorero nabwo abantu bose b'abanyetorero ari nako bashobora ministeri oya nabwo ariko bashobora ministeri kandi bujya ibyo udashoboye ujye wemera urugero rwa hafi nerekanze turebe nga ministry yigeziza yo gufasha abantu abana batishoboye mu mamega cace cyane cyane niho yabonetse mu matorero mato ntabwo yigeze agaragara yari ministeri yaturutse hanze yitwaga compassion ndatekereza we yigeze uyumva wo crema cyane ha yes nono urabona iyi compassion hari intambara nyinshi zagiye zivukamo babashinjije bari amafaranga babashinjije bagize gute babashinjije bagize ibintu binibi mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyi ministry izamo yaje ari yo gufasha abantu abana batishoboye abagize bate cyane cyane dushingiye ku bihe bibi igihugu cyacu cyari kimaze kuvamo iyi ministry zifasha gufasha abana kujya mu mashuri abadafite shinge na rugero abagize bate ariko bitewe no kutamenyera kuyobora ministry abunamenyera kumenyera itorero kuyobora itorero umuntu yabitwaraga mu kiganza cy'itorero oriye kubitwara mu kiganza cy'a ministry akabitwara mu buryo bw'idini mu buryo bw'itorero nibyo ngiye kuvuga ugasanga pastor runaka niwe ugiye kuyobora compassion urumva numushinga wagutse icyambere usaba ubwenge kandi tuvugishije ukuri tubwizanyije ukuri itorero ryacu rya kera abantu benshi bariyoboraga mu buryo bw'amashuri nabwo babaga barize cyakora babaga bazi ubuzima bw'umwuka n'ibindi hanyuma bakabanoma bitewe n'uko arababwiriza butumwa bwiza n'abandi ugasanga ntabwo umuntu yize none rero iyi iki kintu cya ministry kije bitewe no kutamenya kubiyobora abiyobora nguko yayoboraga itorero ryiwe hanyuma ugasanga wenda ngo muri ministry ashyizemo umwana w'umudiakoni runaka ngo kubera ko ngo ari umudiakoni wo kwicaca umwana w'umunuza runaka ngo kuko ngo ari umunuza wo kwicaca nabwo iministry ari yo gufasha abadiakoni ba mwicaca nabwo ari yo gufasha abanuza bandi bo mwicaca kubera ko ari bo bakora cyane kubera ko ari bo bagira gute kubera ko ari bo batinze mu idini igihe kinini cyane nabwo ari cyo iyi ministry yari gambiriye gufasha ariko we bitewe no kutiga no kutamenya iki ministry igamije wakabitwara mu buryo bwa cyacu ariko leyelema iyi ministeri ari iyo rero yaza kumenya no gusobanukirwa ko iyatari imano ye yo kumanaginga ibi bintu Imana izanye umugisha wa ministeri Imana ishyize aha yagombaga gushaka umuntu wize management kabone nubwo yaba ari uwo hanze ariko ashoboye kujera ibi bintu ahubwo bagashyiraho abagenzuzi ibitorero bo kugira ngo barebe imikorere y'uyu muntu ariko bo ntabwo babizi ntabwo bamenye uburyo ki iyi ministry kuye gukora muri macyari byapfuye kubera iyo mikorere imeze just bitewe no kutamenya ministry n'itorero kutamenya gutandukanya ministry n'itorero ibyo bintu byarapfuye rero ministry nikishinzwe urugero rwacu rwa hafi dufite ministry ishingiye ku bintu bibiri twebwe ni nayo nyoboye ishingiye ku ijambo ry'Imana ry'ukuri aha icya kabiri igashingira kugufasha abadafite shinge na rugero aha
ishinge ku ijambo ry'Imana ry'ukuri no gufasha abadafite shinge na rugero kandi iri jambo ry'Imana ry'ukuri ni ryo kurya mu misozi akenshi njyewe niko mbyumva kuba twajya gushaka intama zazimiye kubwiriza indaya zigakizwa kubwiriza abasinzi bagahinduka kubwiriza byavuga butumwa ridakorewe mu nsengero rikorewe inyuma y'urusengero ahubwo abo tubonye tukabazana mu macaci mu nsengero hanyuma Imana ikabubaka icyo ni kimwe kabiri ni ukugerageza twebwe gufasha abadafite shinge na rugero ariko ikibazo kitorero uyu munsi iyi ministry ijya kuvuka nabwitorero narindimo gigeze ryumva iki ministeri ije gukora kubera ko icyambere ibyo byombi ntago byari biri mu itorero oya nta gufasha ni kwari kuri mu itorero gufasha abadafite shinge na rugero ijambo ry'ukuri habagamo ijambo rya habamo akenshi ibintu bigwiriye mu hantu habamo ijambo rya prosperity rya prosperity prosperity gibitangaza ni humure nibyo bintu akenshi bibamo aho hantu ijambo ntago ari ry'ukuri se jiste ni ry'ukuri eh erega biravuga ngo icyakora ni mumenye ukuri ukuri niko kuzaba batura none se wagize ngo ijambo ry'igitangaza rya kubatura oya bakeneye ijambo rya Kristo ijambo ry'igitangaza uribwira umuntu warangije kumenya Kristo kugira ngo yumve nyine agire nibindi byiringiro rero ntabwo umuntu murema ibyiringiro bya Kristo atazi no manza umwigishe Kristo hanyuma namara kumenya Kristo umuzana hakwiye kwakirira ihumure ryo kumwihanganisha ryo kumwerekana ubuzima bw'agakiza kugira abantu benshi bazi ko kumenya Kristo ari kuba wagezeye kumenya Kristo ni kimwe ariko no kugira ngo uzagere aho agutegurira kugera ni inzira y'umusaraba kubera ko Imana ibwira abisirayeli yarababwiye ngo bana banjye banyanye mu gihugu cy'Ikanani mu gihugu cy'amata n'ubu rero Kanani gereranywa n'ijuru twese tuvuga dukorera hanyuma Egiputa ikagereranywa n'ibyaha uvuga Kanani ntabwo yigeze ibabwira ubutayu muzacha mu butayu bizabacangirayo bizabayobera muzakubitana n'abanaki muzakubitana n'abamereki muzahura n'inyanja itukura ibyo ntibabibabwi challenge bahuye nayo niyo kutamenyera makuru araho hantu mu butayu rero ahana makuru ahantu bayamenyera ni muri rwa rusengero so akazi ngewe ministry yakagombye kugira nako gukura abantu muri Egiputa hanyuma mu butayu itorero rikabasindagiza kugeza bageze muri bwa bwami aha mu itorero rero niho haboneka guhumuriza ya mitima aha mu itorero niho haboneka gufasha kubereka ko mu ruzira y'agakiza atari kubonera mama modoka n'amazu birashoboka ko mama modoka n'amazu wayaburiramo ariko iherezo ryiza ukazaribona ukazabona ubugingo ukabumvisha ko bakwiye gukizwa k'inzira yo y'umusaraba igoye imizera y'umusaraba irakomeye ibyo byose babimenyera mu itorero hanyuma ukabasindagiza bakabageze kuri rwabwa rero hano muri ritorero habamo gusindagiza ababimenye n'abatabizi so ujemo bwa mbere ahuruye ahuruzwa n'igitangaza yahabonye ahuruzwa n'ibyo yayumvise ahuruzwa n'ibyo bamubwiye kandi iyo baje ntabwo twafataga kanya ko kumanza kubigisha ahubwo twakomerezagaho n'ubundi byo aho twagejeje mu cyumweru cyashize niba mu cyumweru cyashize twababwiye yuko Imana yatabaye Petero mu cy'ubutatu zabwira ko yatabaye Saduraka ibintu byose ni bushingiye ku gutabarwa gusa abantu bose tukabarimamo ibyiringiro by'ubutabazi ariko nitubigishe Yesu ukuri hanyuma iyi ministry ije turavuga ngo dukwiye kwigisha abantu Kristo kwemera kwizera Kristo kwizera Yesu TV iyo ni ngahariyo yari objective yanjye abantu bizere Kristo hanyuma nibamara kwizera Kristo itorero ribarere mu gakiza barere mu kwizera Kristo kuko iyo warangije kwizera Kristo uba wakiriye agakiza hanyuma ariko hari izindi nyigisho ukwiye kwakira izigukomeza izihugura izikuremamo ibindi byiringiro kugira ngo kagakiza wakiriye ukagumane paka ukagejeje aho ukwiye kukageza iyi nzira y'umusaraba ukwiye kuyijyanamo rero iyi ministry nicyo yakabaye kuba yarako nicyo kintu yakoze icyo ni icyambere cyari kitarimo jambo ry'ukuri navuze icya kabiri gufasha ntabyari birimo so ibyacu twari twirebagaho twubwacu
n'amaturo n'ibya 10 muzane mwavumwa muvumo nibindi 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 nimutabizana muzagira umuvumo muzagira umuvumo muzapfa nabi muzarangira bizabacanga hanyuma hagira n'umuntu urane kibazo runaka ati nuko icya 10 ntagikiranutse uko bikwiri hagira nubigira gute ati nuko ibintu byanyobe hagira n'uno ugasanga rimwe na rimwe n'inyigisho zacu tubaheza mu bwoba kwera ko tubigisha gutabarwa no kwakira gusa ariko ntabwo tuzi kuba kubaza mu bwoba se nibi ya none se Yesu ntabwo ari umwami wa intimidation ubwami bwe n'ubwamaho akoze cyane birakomeye rero murabyumva ko za ministeri yatanzeho n'urugero rwa yavuze compassion hari izindi zikoza AAA hari izindi ziza zizamo bikomejeho n'ubushize hari umugabo twaganiriye mu nyamakuru witwa Nelson Mucyo akomeza kukwizera Yesu TV avuga ngo kwizera Yesu TV ngo biragaragara ko ariyo centre y'ahantu hakabaye hatangarizwa ibyubaka mana byose ngo kuko kwizera Yesu niyo fondasiyo ni nayo centre y'agakiza tubonera muri Kristo Yesu urakoze cyane hanyuma ministeri ziravutse mu matorero twagiye tubona za ministeri zivuka zigasa nkizigumuye ndo ugasanga zigize inditsinda ugasanga ngo roboti kwaya ibahere roboti ministry ugasanga hari namatorero tuzi afite za ministeri hari nazo twagiye tuva banaburana ati twebwe twashinze tuvuge za yuni akazamo ngo ariko hajemo na ministeri yitwa authentic kandi ugasanga harimo ibintu bisa nta kiba kivuke mu kindi kimwe gashaka kujya gusumba ikindi nyamara cyavutse atari cyavutse abantu barakibona ariko bavukiyemo ikindi kigiye kuzamo nk'itiko bana nabo baravutse roboti yari korari muri restoration church iragiye irigenze ivuye inavuyemo ubona se nta bibazo birimo byo izi ministeri zivukira amatorero ku buryo bizana nk'intambara muri umwe ku bundi kandi bose bavuga ngo baravuga ubutumwa bwiza bwa Kristo bo mbere yo gusubiza icyo kibazo ndaza gutanga urugero ku mugore umwe abantu benshi bazi w'umunyamerika kazi bita Joyce Meyer Joyce Meyer afite abakristo barenga 5,000 ariko afite itorero akomokamo itorero ryiwe rifite abakristo batarenga 200 uyu munsi aracyafata icya 10 akakijyanira pasteri wiwe muri iryo torero aracyari umukristo muri iryo toro ministry yiwe niba ari yo kuzana abantu kuri Kristo niyo kuzana abantu kuri Kristo ariko ntabwo ari yo gusenya itorero yasizeho nubundi aracyari yuba na pasteri wiwe nibyo agiyemo byose pasteri wamuhesha umugisha aravuga ngo mwana wanjye Imana iguhe umugisha genda mu byo ugiye gukora byose Imana igushyigikira ibyo nari mbivugiye iki nari mbivugiye ko kimwe kidakwiye gusenya ikindi ahubwo kimwe cyane cyane ministry ikwiye gusaba umugisha mu itorero rigani ni kigega kinini navuze ngo ubundi ministry nagapati kitorero ntabwo ari itorero nagace gato kitorero kakavukiye mu itorero nakadipartema hanyuma urabona nga authentic ivukiye muri Zion hanyuma ngushaka kuzamuka uzi ikibazo kibitera ninda kubera ko ikitwa idini na musaruro mwinshi urimo ahubwo authentic ni irimo kwinjiza hanyuma zanda amafaranga amatera nkunga ni hanyuma yanda ikamukururira ibintu biri hanyuma za nambara zikavuka icyo nicyo kibazo niho hanukira ariko turetsinda n'ubugugu no kwikunda ubundi iyi ministry yakaba isaba umugisha mu kitwa itorero kubera ko ahangaha yavukiye niho hakabaye kuba hari umugisha wayo hanyuma ikagenda ibyikora byose ariko ikagaruka mu itorero hanyuma ntihabemo kunanizanya nanone rya torero rya kunaniza ya ministry kubera ko nabwo rya torero ryo kwa Joyce Meyer ntabwo pastor yabonye ko byakuze ngo abyicaze cyangwa abikubite hasi cyangwa abisenye oya n'uyu munsi aracyavuga ati mwana wanjye n'ubwami bw'Imana uri kwagura komeza wagura ubwami kugera ibintu bigeze kure so rero iki kintu cishari siritu mwihangane rigwiriye cyane cyane mu banyafrika nimwe na rimwe barikoresha bita umurimo w'Imana babyitirira umurimo w'Imana ariko ntabwo atari umurimo w'Imana byukuri hanyuma ministry zivukira mu matorero zivuka aba ku ruhande rw'itorero
bafite objective yabo nayishingiye kunda haba na ministeri nayifite objective yayo ishingiye kunda ministeri uyu munsi ishobora kuvukira mu itorero ariko intego bamenyesheje itorero atari yifite ahubwo bafite intego yo kugumura abo bari abo basaze mu itorero kugira ngo bagende biforuma ahantu runaka nibahagera bahite biyita madini bahite biyita twitwa gucya na gucya batangire nibindi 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 ariko usanga kenshi bishingiye kunda kunda indaniyo ibikora ariko mu byukuri ministeri uko yakabaye yakabaye ari agapolitiki itorero gasaba umugisha muvuga ngo kakumugisha mu itorero hanyuma itorero naryo rigafata ministry ngumwana wayo ndetse aho biri ngombwa bakaritera imbaraga bakayitera inkunga so niba ministry twagiye nurugero tuvuge wenda magurutse nga ministry turagiye tuge kubwiriza mu biturage byakure tuvuge hano ni abari hanze nekereza ko wenda bumva ikinyarwanda turi hano wenda ikigali tuge kujya icyangu cyangwa guna hano kure cyane cyane pe cyane ku buryo unagiye n'indege byakunda ni ahantu kure mu buryo bushoboka tugiye gukora yivuga butumwa ariko tugezeyo dusanze aho hantu hakeneye ivuga butumwa ryagutse swate nagiye ngabantu bari muri ministeri turi batatu gusa ariko turabonye ko hantu hakeneye abavuga butumwa batandatu ubundi nakagombye guhamagara mu itorero ngavuga ngo ahantu hakeneye umurimo munini wagutse munyoherereza abandi bavuga butumwa bane baze gufasha batatu bahasanze kugira ngo ahantu tuhagure twagure ubwami bw'Imana ubundi nuko ministeri n'itorero byakagombye gukorana muri make itorero ntibone ko ministeri ije kurirwanya ariko na ministeri ntikore ibikorwa bikubita hasi bikorwa by'itorero ngiye guhingira nibuze simbizi ko zatangiye kitwa authentic muri Zion kiramwitirirwa Pastor Julien akagira icyo bita Grace Room muri Jubilee Assembly hakaba uwitwa Apotre Mignon afite Woman Foundation muri Noble Church Noble Church Church Église de Noble hakaza uwitwa Ernest akagira Group Prophétique Diaspora muri Elion Church hakabaho usanga abashumba noneho benshi bafite amatorero usanga batangira mizindi ministeri none ugasanga none ya ministeri kamwitirirwa ikwa mwitirika zamura izina rye yamara kuzamura izina rye ugasanga imbaraga zigabanuka mu by'ukuri ku ruhande rw'itorero kandi bishumba ubwo n'umuntu umwe none ubyumva gute biterwa n'iki ubona bikwiriye cyangwa ntibikwiriye ejo hazaza hitororo ubona haza atazaba hashingiye ku muntu ku giti cye ku buryo byazamura n'aya matiku twavuga aha ubwiye kunsubiza mu kiganiro cy'ubushize cya Illuminati twavuze ko uburyo bwose umwiriminati akora kugira ngo yemeze abantu yabukora so rero iyo umuntu yumva adashaka kuzamura inyungu z'abandi ahubwo agashaka kwizamura ubwe no gukora ibintu byose kugira ngo izina ryaba ryo ritumbagira deja aba yinjiye muri ritsinda mu buryo atazi kubera ko ya Illuminati ijya bamurikiwe so rero niba Imana iguhamagariye gukora umurimo wayo nga ministry ntabwo ukwiye gukora ibintu bisenya itorero oya ahubwo kora ibintu byose bizanira inyungu itorero erega buriya ministeri ikwiye kuba umukozi wito ministeri ni umukozi w'itorero ntabwo ministeri araga party oswate kigenga mu bikorwa byako rimwe kuko ngakorari ubundi korari nayikuye kwigenga ntabwo pasteur ari ukwiye kubabwira ngo rero ngo sinshaka kizimuziririmba ndifuza ko ku cyumweru mugomba kuririmba iyi niyi oya cyo gye pasteur ari mbari ivanga muri ministeri y'ibitamureba so ni korari ifite umuyobozi wayo afite ukuna kwiye koruganiza ibintu bye ariko ku cyumweru ibintu bikagenda neza icyangombwa nuko korari ihatambukana umucyo aha bararepese nta nubwo ari na ngombwa kugira ngo amenye ngo barepeta ryari barepetera he barepeta zingahe ibyo sibye nabirekire president wa korari nicyo president abereyo ni ushinzwe iyi ministeri y'uburirimbyi yabaririmbyi nareke yo ruganiza ibintu nanone itorero nabwo rikwiye wenda kuza ngo ryivange cyane muri by'iyi ministeri bakwiye kuyigirira icyizere niba hari ibikorwa yatangije
ahubwo bakanayisengera none ya ministeri nayo yabibona ntabwo yabona hari umusaruro bya bikorwa biri gutanga ntabwo ikwiye kwizamura ngo yumve ko yaruse cyangwa yasumbye itorero cyane cyane ko ministeri mwe na rimwe arige cyo zihura wenda n'abaterankunga zihura n'abazishyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi nabwo ikwiye kuhita yizamura rero ahubwo yankunga bya bindi byose byose bikwiye kuba ibikorwa twagutumiye hano mu Kwizera Yesu TV ibi bintu ubona gutoma kibirane umuntu ashumbye itorero nyuma y'iryo torero ahisa ashingiramo ministry ye umvise kandi iri gukorera ibikorwa muri iryo torero imbaraga nyinshi ugasanga zagiye muri ya ministry ye imwe tererwa agataho abanyetoro ubona nta maca ku nta matiko azamo n'umwuka mubi kandi ugasenya cyo cyubahiro cy'Imana ndetse n'umurongo w'agakiza ka Yesu Kristo ahantu nyine bita bisenyukira ni kibazo ni kimwe nuko ministeri ishingirwa maho ngaho nubundi iza ifite doctrine takes welema zigiye kuba nga zimwe zo mu church nuvuga ngo nta church nta na ministry nukuvuga ngo na kazu gashingiwe mu nzu isanzweho nuvuga ngo nuburyo bwo kugumura itorero ari kuri gumuriye muri kandi wowe ubyikoreye kandi wowe ubyikoreye nuvuga ngo babigamije iki se umva icyo biba bigamije guhaza igifu guhaza inda kubera ko mu itorero itoro ryose rarifite ubuyobozi bwaryo rarifite uburyo ubujye ibintu bipanze so ntabwo uyu munsi ntabwo mu itorero umuntu wo mu itorero ntabwo pasteri azashaka gufatamo miliyoni ebyiri mu itorero icya mbere haba hari abasekereteri mu itorero hari abaki n'abaki bose mu itorero n'abauditeri n'ibiki ibyo byose binyura muri processes ariko uyu munsi nashinga ministry hanyuma we akayita ngo ni yuko ari ya prophecy hanyuma we azavuga toke none mwese mu bahanuzi kugira ngo namwe ni nge wihanuriye ni nge wihanura hanyuma ni byanjye nabanjye mpanurira nabwo ari torero urumva na konte ni yanjye na ni ministry nange ni nge mukuru wa ministry kandi none yego kandi niba iyi ministry ishingiye ku buhanuzi n'urugero nabwo abitoro bose ari abahanuzi kandi ubuhanuzi bwawe niba wagize amahirwe bukaba ari ubuhanuzi busohora abantu bose bazaza mu bintu biri gusohora hanyuma kuko icyo gihe uwitwa kwa kungirije cyangwa abandi bantu bari munsi yawe cyangwa se tuvuye tureke n'abari munsi yawe n'umukuru wawe tuvuge niba uyishinze hari abandi bantu bari hejuru yawe nibaza bakakubwira ati none se kubona ibintu byose ufata ubuhanuzi ukabugumura abantu bose bakaba baragiye mu buhanuzi bwawe so ihangane aka kantu ngakuvaneho bakaba baragiye mu bintu byawe baragiye mu biki byawe urabona ibintu nk'ibyirerere ikintu cyambere uzababwira oya njyewe nuko ndi umuhanuzi abantu ni njye babaje bakurikiye so rero njyewe kandi ministeri irigenga rero ntabwo ntagifite protocole nk'itorero n'ibiki urumva ubwo ibyo ntibiza intambara kandi zirimo okay none ubona bikwiye cyane bikwiye ntabwo bikwiye ku ruhande rumwe ntabwo bikwiye ku ruhande rumwe buretse nongere nsubiremo ikibazo cyanjye nakwiye igisubizo cyanjye birakwiye ahubwo nuko bikorwa mu buryo butari bwo birakwiye ahubwo nuko bikorwa mu buryo butari bwo kuvuga ngo niba ministry yikora mu rwego rwawe wakishe ministry kwe kugengwa n'itorero nabwo kwe kuyigenga yes wende ushobora kuba head wayo ari kufita abakureberera bababyeyi ministry za gukora iki kandi itorero rihari nabisobanuye Clement ministry iba abaraga parite icyo gihe na parite mani nguko wavuga ngo no se korariza gukora iki kandi ababwiriza bahari no hari abavuga butumwa korari kandi bura korari dahari nabwiriza ngahanura ibintu byose bigacamo kandi itorero abantu bagataha bishimye kandi icyuho cya korari nikiboneke ibyo byaba njyewe ngubwira ndabizi neza ko ibyo byaba ariko se koko korari ntabwo ikenewe
korali rakenewe rero iyi party akaga party cyangwa se department ya ministry nayo irakenewe ariko ikibazo nuko ikora mu bintu binyuranyije n'ikitorero ni na doctrine zitorero kubera inyungu zabo bwite ku giti cyabo muri make nk'aba bashinga ibyo ngibyo hagati bashinga itorero nyuma gashingiramo za ministeri ubwo inyungu ziraza kunda zabo ziraza kukwavuze naho ngaho rwose naho ngaho none hakorwa iki mu nama wabaha kugira ngo ibi bintu byo gushinga ministeri mu itorero byo yenda yigenge haba mu mitungo haba no mu ndi bikorwa byinjiriza byakabyinjiriza to bikinjiriza ministeri iri ku giti cyawe nta wundi ndiye kontrola uratangiza inama ku bantu nkaba ngaba dore ko bimaze kugenda bikurira umwuka mubi n'intambara n'amakimbirane mu madini amatorero ya Kristo amwe namwe inama natanga nuko abantu banga kwiga ariko kwiga ni ingenzi buriya abantu bakeneye amahugurwa hagati ya ministeri n'itorero ministeri niki itorero niki ese ministeri korite itorero rikora rite ese ministeri kwiye gukora ntandorere ntatorero ribiri inyuma rireberera ibyo byose abantu bakabimenya bakabisobanukirwa ariko inama natanga ku bantu siri tubashinga ministeri nabwo ministeri ibereyeho kugira ngo ihaze inyungu zawe n'urugo rwawe ministeri ibereyeho kugira ngo ishyigikire itorero na gace k'itorero ntabwo ari nawe ari itorero ryawe ku giti cyawe kuko itorero nta n'itorero ry'umuntu ku giti cy'itorero ni rya Kristo kandi burya abo bantu nabo wahamagaye baje bakumvishe bakwitabye impamvu bakumvishe bakwitabye nuko bahari badahari ntekereza ko ntabwo wakwishingana ibintu byawo byonyine ngo bigende rero icyambere gikomeye manza wige guca bugufi arumwuka watekrema umwuka wo kudaca bugufi siritu mu bintu bitwa abakozi b'Imana umuntu aba mu itorero n'urugero yagira gucya gatoti ari ibintu numvise mu gitondo ati nange bujya ndishinze byakunda akagenda gahita shiforoma kanu ati nange itorero ndarifite so ntabwo yamanje kumenya ko leadership no guhanura ni ibintu bibiri bitandukanye urugero ngumugabo bita Yakobo bujya yari yarafite umwuka wa leadership ariko nta mpano nimwe yarafite nga Petero we yari umunyempano yaragenda akajya kubwiriza akagira gute yari nashanyaguzaga bo yari mwe na rimwe nawo yagiraga ibyavuze bigacigikuba mu itorero ariko wa muntu ufite leadership akaza gasana ya mitima Petero yashanyaguje akongera akayubaka akayisana abanyamahanga akongera akababwira ati rero mwihangane Petero niko aba yavuze gucya ariko ntago ashaka kubakomeretsa muri ubu buryo ubu n'ubu rero ntabwo kugira impano bisobanura guhita ushinga itorero ahantu yaba ibintu bipfira kuko umuntu ari wese abashaka kwikuza mu itorero baransikamiye barandyamiye reka nange mvemo reka nange nkora ibintu binibi reka nange nshinga ibi reka nange nkora ibi cyangwa reka cige ministry nge mbona inkunga zose zize muri ministry aho wirango zijye mu itorero ntagabana na bariya cyangwa bakankontrolora nabyo ntibirimo urabinsubirije akoze cyane hanyuma uyu mwuka ko atari mwiza ukusanyisha gusenga urakoze cyane turashoje ikiganiro ndagushimiye cyane kuba dukurikiye ibintu biri kugenda bizana akavuyo n'akajagari mu kwizera Yesu mu kwamamaza ubutumwa bwiza ndetse no kugiko kwemerana muri za nzego z'ubuyobozi siko bimeze Musafiri pasteri wakoze cyane turagushimiye ku ikiganiro utanzeho inama kandi unagaragaje uko bitandukanye n'uko byakabaye bikorana turagushimiye murakoze cyane imana ibahe umugisha na urakoze namwe mwakoze kugenda mubana natwe mu buryo mwe kubundi mubireba ngaho muri bizo ministeri ariko nawe urasanzwe uzumva ko bibamo yego birimo kandi ngubwira ko mfite ministeri ministeri kandi nitorero washingiye mu itorero ryawe yego yewe bo nawe byakubayeho chinga ministeri mu byukuri byari byo bintu bibiri icyambere kwari ukwamamaza ukuri k'ubutumwa bwiza kwari ubwa buryo bwacu bwo gufasha abadafite shinge na rugero nguko twabivuze hanyuma dushyiraho channel ya YouTube bitaga UK Ministry TV ndetse nitorero turababwira ati nta kibazo n'ibindi batubwira ko nta kibazo ariko wari mukuru kuri nge Bishop ngo abitekerezeho neza
aravuze ati amaturo yose azamugana aravuze ati ibintu bingi byose bizagenda gucya abikubita hasa arambira ngo kugira ngo wemere ko nge nawe dukorana nuko icya mbere ibyo byanyu ngo by'abaministri zabwirizamo hano ni butabyemeye ngo ugagiye ngo kubwiriza ngo kwagura ivuga butumwa nago bizakunda cyo ni kimwe cyakabiri arambira ngo ibyo byo gufasha ngo abantu riga ngo tunabafashiriza aho turi ngo nagari ngombwa nibindi hanyuma njyewe nshinge kuri ku ijambo ry'Imana Yesu yadusigiye misiyo yo gushaka intama zazimiye iyo ni ya mbere ya kabiri yigeze abivuga muri Matayo 25 avuga ngo cyo gi nari nshonje murangaburira nari nambaye ubusa muranyambika nari ngwaye muransura mbona ko kubaho mu buzima budakora ibyo bintu byombi nacyo naba nkora hanyuma namubwira pastor Imana iguha umugisha shimige twabanye ariko ndumva umurimo Imana yamamagariye gukorera hano ubaye stope so nzagerageza uko nshoboye ngende nkore uko umwuka w'Imana yamamagaye ni muri ubwo buryo rero nanjye iyo ministry yanjye yakomeje ko yarambwira gati ufunge channel ya YouTube ukore ibi nibi bikorwa byose ubifunge hanyuma kandi arabizi neza ko itoro ryacu nabaga ndivuga neza muri iyo ministry na ukaba ku macano ya YouTube nabaga mbavuga neza ibintu byose nabaga ngerageza byose nabo twabwirije mbabwira yuko itorero ryacu ngari babwira ryari rihe niba atari ibanga nibanga nago tubwire bishop gusa oya nago muvuga washubyize ibanga nabo byare muri kandi kubivuga nabo byare kubayeho ndabizi kuhazi ndabizi kubizi ariko nabwo nagari ngombwa kumasiyona ibintu byose itangaza makuru abandi bantu bahita bakumva ukundi ariko nuko byagenze hanyuma fata umwanzuro navuga nakundi nzakura icyo numva Kristo amamagare gukora tukomezanya na UK ministry ehko mani n'umugisha ngayo nguko urumva nawe ko byabayeho mu itorero rero ngayo wowe wabyikoze ari wowe ubwo abandi babikora ari bo ba chef n'umundi bitorero bagashigiramo n'indi ministry kugutyo rero ntakundi abadukurikiye twashatse kubabwira ikintu biza n'umwuka utari mwiza urumva ko nawe byatumye utekereza umuhamagaro wakubonamo ubundi bugumuke papa attention pasteur yabonye ko UK zaba UK church none se ariko barabanza arushatse kubikora wari muhamagaro nari nge wenzi ministry urumva ku buryo ngubwiye ministry nge wenzi ministry ngamenya nitorere cyane akoze cyane nibirebire nibirebire ngayo nguko rero mwakoze mwumvise byinshi ahangaho musengera naho mugenda mujye mubyumva ko biteza intambara n'umwuka utari mwiza kandi ugasanga nyine byajemo ibindi byinshi wakoze ko nawe uduhaye n'urugero ko byakubayeho turagushimiye nawe mwakoze kubana natwe pastor Musafiri turamushimiye mukomeze mugire ibihe byiza kukwizera Yesu TV tukomeje rwose kubaha ikaze cyane mukomeza kuduha n'ibitekerezo munabaza uyu pastor mujye mumubaza hanyuma tuzagenda tumutumira duhe n'ibitekerezo byinshi aragutse mwivuga butumwa arya byateje mwarize hera mwari byiza nize mu ishuri ry'abanyamerika igihe yigishaga teoloji ahantu nayigiye ni naho diplome yayo mfite muri Amerika wagiyeyo oya ntabwo nagiye muri Amerika ryari ishuri ry'Abanyamerika ryamanje kwigisha online harimo abaprofeseri baryo bari barizeyo ariko harimo umunyarwanda batavuga ikinyarwanda neza harimo n'abakongomani hanyuma baraza twigana nabo muri ubwo buryo arakoze akoze kutubwira ko yakoze na formation théologique ko formation théologique yagura ibitekerezo kugira ngo bibashe guhura n'ibindi byose byandi bagiye tubwira batubwiye mu bushize mu by'aba eliminate ikintu byavuye ngo kuri wa wundi na wa wundi gutyo burya ira histoire ibituruka nka hariya wakoze namwe mwakoze kubana natwe mukomeze mugira ibihe byiza turabakunda kandi mugiye mukomeza kubana natwe ibihe byose Yesu niwe shuti yacu ni utwikoreye